Ndafasha. Njye ntabwo Urukundebera icana ryanjye. Gira ukomereza, gira ukomereza ngufashe. Nta soni ugira. Sha. Nta soni ugiraga, musore. Njye ndatambonye umwana wanjye, ariko Ndetse nigeze mfata umwanzuro wo gufata umwanzuro wo gukorera. Yambwiye ko ari hano. Kandi kubona umujyi wabaye umujyi, ubu ndagira hehe koko? Ntigatebe hano, ntibitanga gusa. Igihe nari mperutse ntari hari ibitaka nk'ibi, amazu hano hari n'ubu, ariko manza nakure. Mbega umujyi, mbega umujyi! Ubu umwana wanjye nawe ari mu rugo, umujyi gusa gutya, uretse njye kureba. Nyirikomeze, icyamamare. Haba n'izi nkweto kugira ngo ko ngeze ahantu heza, ahantu abandi ntahanduza ibi bintu iwacu ntabibagayo. Ahantu ntabwo ari ahantu. Mbega ahantu, mbega ahantu! Okay, nyine iyo modoka muyipakize. Noneho mumara kuyipakiza, noneho okay, ubu nibwo ivabuka ku Gisenyi. Imodoka. Okay, noneho muyipakire, muyuzuze, nimugera noneho muri Kigali niho muyipakurure, yahita ifata urundi rugendo rugana hehe? Mu burasirazuba. Nabwo mugere muyipakire, muyuzuze. Okay, sawa, muraza kuba amakuru uko bimeze. Okay. Ahantu manza nayo. Hey, gusa uretse kuba kandi gutwara inkweto ahandi hano, uri kujya hehe? Komera cyane. Komera. Yego. Uri kujya hehe se? Nyine. Na buhoro. Hano umwana witwa Ruhubanye, ntabwo umuzi? Nkubanye? Ii. Nkubanye? Yaje ari umukozi, yari kumbwira ngo yaje kumusura. Yagiye kwande? Yaraje ngo niba ari, yarambwiraga ngo hajya ni kwandera, hajya, yarambwiraga ngo ni kwande. Uragiye kwande? Ngo niba ari kwa, ngo niba ari kwa Bwizaya, niba ari kwa Bwisha, ntari, ngo niba ari kwa Dirwaya. Nuko se uza ni ukuhitamo ko utwaye inkweto mu ntoki? None Uba uturutse hehe? None ubu kugira ngo nanduze amakaro y'abandi. None uba uturutse hehe? Njye nturutse iriya hepfo i Musanze, iriya aho bitaga i Remera muri Ruhondo. Nuko se ugera i Kigali n'amaguru? Yii, oya, nyine ubu uwo mwana yanyoherereje uduhumbi, nuko ntega imodoka. Ubwo rero igeze nge ahantu iriya hepfo, nza n'amaguru. Nuko se ngiye kugira ahantu ho Musanze? Nyine yavuze ngo ni ku gipangu, ni ku gipangu ngo gifite, ngo ndasanga n'ibimodoka byinshi hariya mu ntuza, kandi koko nabisanzeho. Ako ikigaragara cyo hano gutya ntabwo ngo mugira ko. Nuko se uza mu rugo uza kureba umuntu utazi aho ari? Ni byiza ujya kunyita, wumva witonde, nubwo ngusanze iwawe, njye urarebye ubona nta bwenge mfite. Oya, biri kugaragara ko nta bwenge ufite. Mbese uko uvuye mu cyaro, aho se umuzeyi kaze murebe. Ese ibyo bigoti ndi kwishyura muri iki gipangu ubundi? Ndizanye. Ibyo bigoti wagira ngo ni iby'abantu babandi bataburanye busororo. Ibyo bigoti biri kujyana, ibyo bikweto, ibyo ngofero. Ese Mbese izi myenda ntari. Ushinzwe umutekano ku gipangu ntabwo ubonye. Ariko buriya iyo mufite amafaranga mugira ngo twese ni uko. Buriya uzi ko nta mbabari zihari. Imbabare se? None twebwe dushinzwe kumenya imbabare. Aha abakire bose niko muvugaga. None se uwo mwana ari hano cyangwa ntabwo ari hano? Nigendere. Njyewe ngenda kubera ko mbyara, ngenda kubyara. Oya, ntabwo uvuge ngo ni umwana wabyaye. Njye ndi gushaka umwana wanje. Nuko se nijya yo mumaye ngo ngurere mu mwana wawe? Si mwe mwamuhamagaye ngo mumuhakaze? Njyewe wigeze umpa umwana wawe ngo umurere? We witonde, umwana hejuru y'umwana wanjye njye n'amaraso gaminye. Njyewe mfite inshingano zo kurera umwana wawe, njye ndazifite. None ko yambwiye ngo naha? Ahubwo muze barikange wasohotse mu gipangu. Ngiye Kuko nabonye umwana hano wanjye. nta gahunda bafite. Ngiye hehe nabonye umwana wanjye? Ushobora gutaha ukubiswe. Ngomba kubona umwana wanjye kandi yambwiye ngo ni hano. Kwande? Ngo ni kwa Divaya. Yesu ari kwa Divayi weragwere. Ndadora ahantu. Kuva muze ugenda umaze usuze ukunye, urumva nuko mwibaka nuko uhegereze. Rebera. Nuko uhegereze tujya kuvuga mwibaka hano ufitemo diri uri kwangamo. Oya. Ese uko uhegereze? Nyine ni uko ngeze mu Umwana wawe ntawe uri gikambiri. hano, nta mwana wawe uri hano. Ah. Icyo gihagije. Ntabwo yambwiye ngo ni hanora ngo ni kandi ngo ni wowe. Njyewe ntabwo, njyewe urumva hano ni iwanjye, ntabwo ari iwawe. Aho Icyo cyumvikana. ndafasha. Njyewe ntabwo njyewe Urukundebera icyana byanjye. Gira ukomereza ngufashe. Nta soni ugira, nta soni ugiraga musore. Njye ndataha mbonye umwana wanjye ariko. Ndetse nigeze mfata umwanzuro wo gufata umwanzuro wo gukorera. Yambwiye ko ari hano. Ni uko usa n'ukwawe. Yambwira ko urugi Kwa rw'ubu wakiriwe. Ngo ni kwa Divaya, ariko njye nkubwira ngo itari ko ni kwa Divaya hari ikindi. Ibintu byaguciraho ntabwo njye bigira. We Ubanza cyagisuzugura. ubanza babakorera mu We cyagisuzugura, shakira twubahe. Umva musore. Ndetse hano mbonye umwana wawe. Ahubwo njyewe ngaruka hano nkamusanga. Urataye hano nicaye. Urukundo. Umwana wanjye ngombe mubone. N'undi munsi. Uretse nkwereke nuko ugiye ngo nkwereke izo niza muri Hitireri paka ndahicara, ntabwo umva, ndahicara paka mbonye umwana wanjye.